Hareruya, niko batangira bavuga. Uyu muntu nawe yari yumvishe ku bintu Imana yakoze, yari yabyumvishije ngo hareruya, ye baba we, atangiza hareruya ngo hareruya, nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza, imbabazi ze zihoraho ibihe bidashira. Ninde ubasha kuvuga imirimo y'Uwiteka yakoze cyangwa kwerekana ishimwe rye ryose? Ngo hahirwa abitondera ibitunganye, ngo hahirwa ukora ibyo gukiranuka iminsi yose. Ngo Uwiteka, nyibukane imbabazi zawe ugirira abantu bawe, ungenderane agakiza kawe, kugira ngo mbone uko intore zawe ziguwe neza, nishimire umunezero w'ubwoko bwawe, niratane n'umwandu wawe. Haleluya. Zaburi 106, abinjiye nyuma ni Zaburi 106, umurongo wa mbere kugera ku wa gatanu. Amen, amen. Imana isingizwe, Imana ihabwe icyubahiro. Hareruya, hareruya. Karibu rero, karibu bakundwa. Icyo nzi cyo ni uko Imana iri mu murwa, iri gukora, ibyo ndabizi neza. Karibu, ndakubona wateye akaganza ashima Imana. Haleluya! Iyi ni uko zaburi yatangiye. Haleluya, amen. Wow, ye baba we, zaburi yavuze. Reka nongere nsome ya zaburi yavuze ngo hareruya, nimushime Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Ngo ninde ubasha kuvuga imirimo ikomeye Uwiteka yakoze cyangwa kwerekana ishimwe rye ryose? Ngo hahirwa abitondera ibitunganye, hahirwa ukora ibyo gukiranuka iminsi yose. Uwiteka, nyibukana imbabazi zawe, yakwibutse, haleluya, ugirire abantu bawe, ngo ungenderane agakiza kawe, aragukijije, ngo kugira ngo mbone intore zawe ziguwe neza. Ni ukuri tuguwe neza ku bwawe, ndanezerewe. Ngo ungenderane, ngo nishimire umunezero w'ubwoko bwawe, niratane n'umwandu wawe. Ni ukuri imbere y'Uhoraho twiratanye nawe, Imana igutabaye. Haleluya, twirata Yesu umukiza wacu. Amen. Magitare, turagushimiye kubw'amashimwe yose atambutse, turagushimiye kubw'imbabazi zawe, turagushimiye kubw'urukundo rwawe, turagushimiye kuko uri umujyanama mwiza, turagushimiye kuko uri igitare cyacu, turagushimiye uri ubuhungiro bwacu, turagushimiye ibyo wakoze, turagushimiye Mwami kubw'abana wahaye Korodina, turagushimiye Mwami kubwa Mediya, turagushimiye Yesu kubwa Diane. Mwami, turagushimiye, uri Imana ivuga, turagushimiye Mwuka Wera w'Imana. Shimira Umwuka Wera. Haleluya, haleluya, haleluya. Tugusize hejuru, Umwuka Wera w'Imana niwubahwe. Mwuka Wera umufasha, wowe udufasha, Mwuka Wera wowe uduha icyerekezo cyo gusenga, shimwa, shimwa. Mwuka Wera wowe uvuga ukavugana natwe, shimwa, shimwa Mwami, shimwa ko bw'umwana wawe, shimwa ko umubereye maso, shimwa ko uri mu ruhande rwe, shimwa Mwami, twuzuye gushima. Haleluya, imitima yacu iragushimye, ibyo uri gukora hagati mu materaniro, ibyo uri gukora hagati mu bera. Mwamushimwe, uratubwiye ngo uri mu bera. Ni igihe cyo kubona Imana bundi bushya, ni igihe cyo abakwizeye bakakwiringira. Haleluya, ni igihe cyawe Yesu. Shimwa Mwami, shimwa Kristo niwubahwe, shimwa Kristo niwamamare, shimwa Kristo uri mwiza, shimwa Kristo urakwiriye, shimwa Kristo urahambaye, shimwa Kristo urashoboye. Dusize hejuru icyubahiro cyawe, dusize hejuru izina ryawe, dusize hejuru uri mwiza. Haleluya, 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 haleluya. Singizwa Mwami, shimwa ku bw'abana, turagushimiye. Shimwa Mwami, shimwa Papa, shimwa, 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 shimwa ku bwa buri wese wateranye, amashimwe ari mu mitima yacu, shimwa. Haleluya, shimwa Mwami, shimwa Papa, uri mwiza, uri mwiza, urakwiriye, uri mwiza, urahambaye, uri mwiza, ushobora byose, uri mwiza, urihagije, uri mwiza, wuzuye urukundo, uri mwiza, ibyo wakoze ni iby'imbaraga gusa, uri mwiza Mwuka Wera w'Imana, uri mwiza, uri mwiza. Abakwiringiye bakakwizera, abo ngabo baba amahoro masa. Turagushimiye amahoro waduhaye. Kuko kukwiringiye, ko tukwizeye, turagushimiye. Haleluya, haleluya. Turagushimiye kubw'ingo, turagushimiye ko ari wowe urinda ingo, ukarinda aho dutuye, ukaturindira aho dutuye, Mwami. Haleluya, ukahaturindira, Yesu. Turagushimira, turagushimira, turagushimira. Haleluya, turagushimira, Mwami, turagushimira, Papa, turagushimira imirimo yawe ikomeye, turagushimira umugambi wawe mwiza udufiteho, turagushimira imbabazi zawe, turagushimira ineza yawe, turagushimira ntuhinduka. Haleluya, niwamamare, niwamamare, ni wowe Mana, niwamamare imirimo yawe, Mana. Shimwa, Mwami, shimwa, Mwami, shimwa, Mwami. Haleluya, izina ryawe ni ryiza, izina ryawe ni ryiza, Papa, izina ryawe ni ryiza, izina ryawe ni ryubahwe, izina ryawe nirimenyekane hafi na kure, Mwami. Himbazwa, himbazwa, Yesu, himbazwa. Haleluya, haleluya. Icyubahiro kibe cyawe, Mwami w'abami, icyubahiro kibe cyawe, Mesiya, icyubahiro kibe cyawe, Mubyeyi, icyubahiro kibe cyawe, Mana idakoze isoni, Mana idahinduka, Mana iriho kandi izahoraho iteka ryose. Turanezerewe, turanezerewe, Mwami, imirimo yawe. Turanezerewe, Mwami, urashoboye. Turanezerewe, Mwami, urakomeye. Turanezerewe, Mwami, ushobora byose. Turanezerewe, Mwami, nyir'ubugingo, nyir'ibambe, nyir'inama no kumenya, nyir'imigambi, nyir'ububasha n'ubushobozi, nyir'icyubahiro. Turabigushimiye, turabigushimiye, Kirisito, turabigushimiye, Mana nzima, turabigushimiye, nyir'ukwera kose. Haleluya, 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 haleluya. Shimwa, Yesu Umucunguzi, shimwa Mana yamutanze, shimwa nawe Mwuka Wera amutumenyesheje. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga imirimo iyo twakubonanye. Mana, ntumeze nk'abantu ngo utubwire ibinyoma, kandi ntumeze nk'abantu ngo wicuze icyo wakoze. Ukomeza isezerano kugeza ibi bihumbi. Habwa ikuzo, Mana yacu, wowe urabikwiriye. Ukomeza isezerano kugeza ibihe ibihumbi. Habwa ikuzo, Mana yacu, wowe ukomeza, ukomeza isezerano kugeza ibihe ibihumbi. Habwa ikuzo, Mana yacu, wowe ukomeza, ukomeza isezerano kugeza ibi bihumbi. Habwa ikuzo, Mana yacu, wowe urabikwiriye. Haleluya, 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 haleluya. Amena. Umwami ahimbazwe, Umwami yubahwe, Umwami ashyirwe hejuru ibihe byose. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Yego, reka twinjire mu mwanya mwiza wo kwihana. Imana ni umunyembabazi n'umutunzi w'imbabazi nyinshi cyane. Amena. Imbabazi zayo ntizihinduka. N'ubundi dushatse twaguma no muri iyi Zaburi y'106, avuze ngo. Muri Zaburi 106 avuze ngo hahirwa abitonda, ku murongo wa 3, reka bariho duhagarara, ngo hahirwa abitondera ibitunganye, hahirwa ukora ibyo gukiranuka iminsi yose. Reka bariho duhagarara twihana, ngo hahirwa abitondera ibitunganye, cyangwa tukagenda dutunganye, tugasenga dutunganye, tukavuga dutunganye, mu mirimo y'amaboko yacu tukayitunganamo, aho Imana idusize tukahatunganira, muri karitsiye tukahatunganira, mu bana bacu tukahatunganira, mu murimo w'Imana dukora tukahatunganira, mu bera tukabana n'abera dutunganye, mu banyesi tukababamo dutunganye, mu baturanyi tukahatunganira, mu muryango aho twavutse, aho twashatse, aho turi tukahatunganira. Hareruya! Buri domaine y'ubuzima bwacu tukagenda tuyitunganamo. Ngo hahirwa ukora ibyo gukiranuka iminsi yose. Ntabwo bavuze umunsi umwe, ntabwo bavuze ku wa kabiri umunsi wo gusenga, ahubwo bavuze iminsi yose, iminsi yose, iminsi yose tukaba dutunganye, ibihe byose tukaba dutunganye. Imana ishimwe, Imana isingizwe, Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya! Icyampa tukagenda dutunganye, icyampa tukavuga ijambo ry'Imana dutunganye, icyampa muri iki gihe cya none tukitoza kubaho ubuzima bwejejwe, ubuzima bwejejwe, ubuzima bwejejwe, ubuzima butunganye, burimo gutunganira Imana, guhesha Imana icyubahiro. Haleluya! Reka twihane. Mana, turagushimiye, turaguhimbaje. Mana, mu mbabazi zawe niho tuziye. Mwami, tugirire ubuntu. Yesu, tugirire ubuntu. Papa, tugirire neza. Mwami, turi hano imbere yawe. Haleluya, haleluya! Girira buri wese imbabazi. Mwami Yesu, tugirire imbabazi. Yesu, duciye bugufi, tubabarire, tubabarire. Kirisito, tweze, tweze rwose, dutunganye, dutunganye, imitima yacu niyozwe. Haleluya, haleluya! Eza mu bugingo bwacu, Mwami, icyasha cyose cyari kituriho. Tweze rwose, Yesu, tweze. Papa, dukureho umugayo wose, duhanagureho buri kintu cyose, ahantu hose. Mwami Yesu, Yesu, Yesu Kirisito, tubabarirwe, dukurweho icyo cyandiko cyaturegaga, kituveho mu izina rya Yesu, gihanagurwe. Haleluya! Gihanagurwe, gihanagurwe, gihanagurwe. Yesu, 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 udukureho buri mugayo wose, udukureho buri mugayo wose. Mwami, udukureho buri mugayo wose wari uturiho, udukureho, ubidukureho. Mwami, ubidukureho. Papa, haleluya, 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 haleluya! Ubidukureho, udutunganye. Haleluya, haleluya, haleluya! Tubabarire, Mwami, tubabarire ibyaha byo mu mirimo yacu. Tubabarire, Yesu, ibyo tutakoze neza nk'uko ushaka. Tubabarire, Mwami, uko twitwaye kose. Tubabarire, Mwami, dukureho icyandiko cyose icyatuburanyaga, kitubabarire, n'igihanagurwe, n'ikiveho mu izina rya Yesu. Utwishimire, utwishimire, Mwami, utwishimire. Mwami, utwishimire, utwishimire, utwishimire. Yesu, utwishimire, utwishimire. Gitare, haleluya, haleluya! Utwishimire uko turi hano, utwishimire. Abapapa bahari ubishimire, abasore bahari ubishimire. Icyubahiro kibe icyawe, izina ryawe nirihimbazwe. Haleluya! We Mwami w'abami, utwishimire, izina ryawe rirushaho kumenyekana, izina ryawe rihimbazwe. Tukubahe, Mwami, tukubahishe aho turi hose. Haleluya! Tukubahishe, Mwami. Tukubahishe Mwami, tukubahishe Mwami, tukubahishe Mwami, tukubahishe Mwami, tukubahishe Mwami, tukubahishe Mwami. Izina ryawe niryubahwe, izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihimbazwe. Hareruya, hareruya, amen, amena, amena. Izina ry'Uwiteka rishimwe, izina ry'Uwiteka ryubahwe, izina ry'Uwiteka ryamamare. Hareruya, hareruya. Ni Kirisito Mwami mwiza, ni Kirisito Ntama w'Imana nzima, ni Umukiza, adukiza mu mwuka, akatubabarira ibyaha, kandi adukiza no mu buzima busanzwe hose. Agenda adukiza, atubabarira, agenda aduhanaguraho buri byasha byose by'ibyaha, ibyari bituriho, ibyari bitubaruyeho byose akabidukuraho, tukozwa. Izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Amen, amen, amen. Uyu munsi rero turasenga, tugiye gusenga, tugiye guhagarara muri Luka 7, umurongo wa 21. Luka, reka badusomere, karibu. Luka igice cya 7, umurongo wa 21. Luka igice cya 7, umurongo wa 21, dusomere. Ntabwo urahari? Duha dusomere. Luka igice cya 7, umurongo wa 21. Umurongo wa 21. Handitse ngo: Nuko muri uwo mwanya akiza benshi indwara n'ibyago n'abadayimoni, n'impumyi nyinshi arazihumura. Amen. Amen. Ongera uhasubiremo. Hareruya. Nuko muri uwo mwanya akiza benshi indwara n'ibyago n'abadayimoni, n'impumyi nyinshi arazihumura. Amen. N'impumyi nyinshi agira gute? Arazihumura. Ntabwo yakoze ikintu kimwe gusa, yarakijije mu buryo bumwe n'ubundi. Haleluya. Yarabakijije baba bazima, bagira amagara mazima, bagira ubuzima mu izina rya Yesu Kirisito. Tugiye gusenga, tumaze iminsi dusengera abarwayi. N'ejo bundi ikintu Umwuka Wera yadusabye harimo kugumya gusengera abarwayi. Amen. Abari bahari murabyibuka, gusengera abarwayi. Rero ni umwanya mwiza tugiye kuzana abarwayi, tukabazanira Umukiza Yesu kugira ngo abavure, kugira ngo abiteho, kugira ngo abakoreho. Hareruya. Abakoreho, we uzi aho ari bukore bagakira, we uzi icyo ari bukore bagatabarwa, we uzi icyo ari bukore bakongera bagasubirana amagara mazima. Turabasengera. Hanyuma kandi niba nawe wateranye urwaye, ni umwanya mwiza wo kwisengera, ni umwanya mwiza wo kwisengera. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro, Imana isingizwe. Hareruya, hareruya. Ni umwanya mwiza wo gusenga. Ngo nuko muri uwo mwanya akiza benshi indwara, akiza benshi indwara n'ibyago. Imana ntidukiza indwara gusa, n'ibyago n'amadayimoni n'impumyi nyinshi arazihumura. Hareruya, hareruya. Amen, amen. Muri uwo mwanya akiza benshi, ntiyakijije bakeya. Ntabwo ari bukize abo twumvishe bakize hano ku birenge by'Umukiza, urakire kibondo ngo ubundi ngarekeraho. Oya, aracyakora Yesu, aracyakora, tugira ibyiringiro, aracyakora Umukiza, aracyakiza. Hareruya. Aracyagira neza mu buryo bumwe n'ubundi. Icyubahiro kibike. Hareruya, hareruya, amen. Umwami ahimbazwe. Amen. Reka rero dutangire dusenge nyuma yo kwihana nta rubanza. Niba hari uwinjiye nyuma twatangiye gusenga, twasengeye twihaniye muri Zaburi 106 umurongo wa 3. Hanyuma tugiye gusenga, turahera ku barwayi. Hari abantu uzi barwaye, bazamura imbere ya Kirisito abakize, abavure. Amen. Kirisito abavure. Dufite mu gitabo abarwayi, hari n'abo abakozi b'Imana barwaye. Ndashimira Imana. Ejo ni umusibe, ejo bari bambwiye ngo hari umumama urwaye nawe wundi wa kabiri uri muri koma, ariko ni ukuri ejo twarasenze, ejo banza twarasengeye abarwayi gusa, sibyo ra? Alo, murahari? Ejo twasengeye abarwayi gusa, nawe ndamusengera, hanyuma n'uyu munsi rwose namusengeye. Ndashimira Imana rero ko nimugoroba nabonye message ivuga ko yakangutse, ariko ngo ntabwo arabasha kuvuga. Reka dushimire Imana, dukomere Imana amashyi, yakangutse uwo nguwo, kandi ngo aratwite, afite n'inda nkuru. Turongera tumusengere, afite inda nkuru, yari ari muri koma anatwite. Imana rero ishimwe ko yamukijije, ngo yakangutse, ngo ntarabasha kuvuga ariko ngo yakangutse. Muri uyu mugoroba kumwe umuntu aba ari busy, nasanze banyoherereje message. Ubwo rero ibyo ni ishimwe rikomeye. Umwami wacu nabisingirizwe, ukangura n'abari muri koma. Mu masengesho ya mu gitondo navuze ngo nimubahamagare, mubahamagare baveyo, siho bari ubuturo bwabo, mu izina rya Yesu. Wakoze guhamagara mukuntu, ati nimuveyo, mu izina rya Yesu. Mu gitondo twahamagaye ti mu izina rya Yesu nibaveyo, ntabwo ariho bagomba gutura. Haleluya. Rero Umwami abisingirizwe, yakoze kubasubiza ubuzima, yakoze kongera kubemerera kubaho mu isi y'ababaho, kuvugira mu isi y'ababaho, gukangukira mu isi y'ababaho. Ni ubuntu rero, Imana ibishimirwe. Amen, amen, amen. Reka rero dusengere n'abandi barwayi. Sinzi umuntu ufite icyo aba ashaka kuvuga. Karibu, ndakubona wamanitse akaganza. Njyewe nakamanitse. Yego. Yesu, haleluya, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe, ishimwe ni iryawe Yesu. Bavuze ngo yakijije indwara nyinshi, akiza amadayimoni, abantu barakira baba bazima. Umwami abihimbarizwe. Ngo ijambo dufite ni Luka 7 umurongo wa 21. Muri ako kanya ntago byatindiganije, indwara n'ibyago n'abadayimoni n'impumyi nyinshi arazihumura, n'impumyi zarahumutse, abadayimoni bavuye mu bantu mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Haleluya, haleluya. Reka duhere ku bantu ba hano dusengana n'uyu mama w'umuvandimwe. Aba bantu mwese mwazanye abanyu barwaye, mutere utuganza kugira ngo tubasengere. Aho uri wifate nk'uwo muntu. Niba warazanye mama wawe, ifate nka mama wawe, uvuge ngo Mana ni njyewe narinje. Niba uzi ko adakijijwe, wowe unamusenge, usenge uri no kumusabira agakiza. Tera muzamure ibiganza. Abazanye ababyeyi babo hano, abazanye abakuru, abarumuna babo, zamura ikiganza. Tugiye gusenga abakundwa. Abandi aho muri ntabwo tugiye kubasengera. Niba uri wicaye uhaguruke, tugiye gusenga aba bantu bakire, bakire ubuzima, cyane cyane n'uyu nguyu urwaye negatifu batazi. Uzi ukuntu kurwara negatifu bibabaza? Na mu gitondo mu masengesho twabasengeyemo. Ni n'abantu bajya bakunda kwibagirana, kuko nta muti, nta kintu abaganga babavugaho, ariko hari Imana ibazi, ibavura, ibitayeho mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Turagushyira hejuru Mana, turagushyira hejuru uri mwiza, turagushyira hejuru urakomeye, turagushyira hejuru urahambaye, turagushyira hejuru ushobora byose. Aba bantu bazanye ababo barwaye, hari abandi abantu bizereye ababo, Mwami. Yesu, turasenze Papa, subiza ubuzima, gira imbabazi Mwami. Umuntu wese uko bateye utuganza, bazanye ababo barwaye, Mwami Yesu, bari kuri ya lisite y'abarwayi, turasenze Mwami, turaguhendahenze Yesu. Yesu, warahageze muri ako kanya ukiza indwara, izi ndwara zari zibarimo nuzikize, bakize Mwami. Harimo n'uyu nguyu urwaye négatif. Nyir'ubuntu, Nyir'ubuntu, ni wowe usobanura ibidasobanutse, Mwuka we uhishura ibihishwe, mu izina rya Yesu. Yesu, Yesu, subiza ubuzima, subiza ubuzima aho butari. Dusengeye umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, tanga ubuzima mu bacu barwaye Mwami. Waratubwiye ngo dusengere abarwayi, natwe turabasengeye, tuzamuye ijwi ryacu tukubwira abarwayi, abafite ibibazo, mu izina rya Yesu, bagarukeho, bagarukeho Yesu, bagarukeho. Turaguhamagaye Yesu, batabare, barengere, bibuke, ibuka abarwayi, indwara uri hejuru yazo Yesu, mu maraso yawe Yesu, ukuboko kwawe gukiza nikubakoreho, koramo umwuka wabo, sohora mu izi ndwara Yesu. Yesu, buri wese nuko arwaye, kura abantu ku gisasiro cy'uburwayi, subizamo ubuzima. Kandi turasengera imitima yabo Mwami, turabasengera ihumure, dusengera imitima y'aba barwayi ihumure, be kurira, be guhangayika. Uri Kirisito, naho umubiri warwara, imitima yabo igira amahoro. Dusengeye imitima yabo ihumure, dusengeye imitima yabo ibyishimo, dusengeye imitima yabo amahoro Mwami, mu gihe bakirindiriye gukira. Yesu, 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 baha amahoro, tubasabiye amahoro. Dusengeye abarimo badakijijwe, batakuzi Mwami, batarakumenya Mwami, bagirire neza mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu butware bwa Yesu, mu buntu bwa Yesu. Haleluya, haleluya, mu izina rya Yesu, ibitavuga Imana n'ibiceceke mu izina rya Yesu. Yesu, Yesu, basure, sura, basure, bagenderere, bihishurire mu izina rya Yesu, mu mbaraga zawe Mwami, mu mbaraga zawe Mwami, mu bubasha bwawe Mwami, Nyiringabo Imana, Nyiringabo Imana, Mutware utwara abatware, Mwami nyiribi, Mwami nyir'ububasha, Mwami udakoze isoni, Mana itibagirwa, Mana itajya ibura uko igenza, Kirisito mwiza, haguruka Mwami, rwana intambara nziza kuri aba barwayi, bagarukeho Mwami, ce mu mwuka. Amazina yabo turayasengeye, tuyakuye kuri lisite y'abarwayi mu izina rya Yesu. Bakureho Mwami, shyira amahoro mu mibiri, shyira amahoro mu mitima, bagereho Papa, aho bari ku bisasiro by'uburwayi bagereho, abari bafite uburibwe bavure Yesu, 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 Yesu. Kandi ubaha agakiza, cyane cyane uvura ubugingo, ubugingo bwabo nibuvurwe, ubugingo bwabo nibugire amahoro mu izina rya Yesu. Hareruya, hareruya, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Turagushimiye kubakijije, turagushimiye kubagarukaho, turagushimiye kubiyegereza, turagushimiye kubakunda. Mana urabakunda, Mana urabakunda, Mana urabakunda. Hareruya, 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 ubabereye maso. Hareruya, hareruya, uri mwiza Yesu, shimwa, shimwa Kirisito, izina ryawe niryubahwe. Shimwa Kirisito, urakwiriye. Shimwa Kirisito, urahambaye. Shimwa Kirisito, uri ndiho. Shimwa Kirisito, kandi uzahoraho. Shimwa Kirisito ku bw'aba barwayi. Turasengera abakozi bawe barwaye, kadusengera abakozi b'Imana barwaye. Haleluya, mwebwe mumanura utuganza, dusengere aba bakozi b'Imana barwaye nabo, tuzamure ijwi dushyire hejuru. Haleluya, turasenze Mwami, girira neza abarwayi, ngo nuko muri uwo mwanya ukiza abarwayi benshi, ukiza indwara, ukiza ibyago, ukiza abadayimoni n'impumyi, ha Mwami nyinshi ngo urazihumura. Turasenze Mwami, kiza abakozi bawe barwaye. Mana, hari abantu bazanye hano barwaye, turasenze Yesu, bakize, bakize Yesu, bakize. Turabazamuye imbere yawe, buri mukozi wawe wese urwaye, abafite ibibazo by'uburwayi mu buryo bumwe n'ubundi, Mwami, bagarukeho, bagereho Yesu, bagereho aho bari bari, bagereho ubiyereke, bagereho Papa ubatabare, bagereho, vuguruza, vuguruza Yesu, vuguruza, vuguruza Papa, vuguruza, vuguruza. Vuguruza ibyari byabanditsweho, vuguruza ibitava ku Mana byose, vuguruza, Mwami, ibitavuga Imana, mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu Kirisito wazutse, mu izina rya Yesu Kirisito wazutse. Hareruya, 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 hareruya! Ubuntu bwawe, Mwami, ubuntu bwawe nibubavure, ubuntu bwawe nibubakoreho, ubuntu bwawe, Papa, ubuntu bwawe, ubuntu bwawe, Yesu, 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 nibubagarukeho. Hareruya! Nibubagereho, Mwami, nibubagereho, Papa, hafi na kure. Gerayo, Mwami, bagereho, bagereho aho bari bari, bagereho ubiyereke, bagereho ubihishurire, bagereho, Kirisito. Hareruya! Bagereho, Mwami, gitare cyacu, gitare cyacu, bagereho. Hareruya! Uri Imana nziza, uri Umwami, uri Umwami mwiza, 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 uri Umwami mwiza. Haleluya, haleluya, haleluya! Iyubahishe, Papa, iyubahishe muri byose. Tegeka byose birakumvira. Aba ni abantu bawe, Mwami, aba ni ba bana bawe, Mwami, aba ni ba bana bawe, Mwami, aba ni babandi bagukorera. Kirisito, gira icyo ukoze mu mibiri yabo, gira icyo ukoze mu buzima bwabo. Haguruka, Yesu, haguruka, nesha, nesha, Papa, kubw'ubuzima bwabo. Yesu, cecekeshe buri ndwara yose, cecekeshe aho indwara yari yafashe, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu rikomeye. Turagusingiza, Mana, turabigushimira, Mana, turagushimira umurimo wawe ukomeye, turagushimira gukora kwawe, turagushimira imbabazi zawe, turagushimira ubuntu bwawe, Mana, turagushimira urukundo rwawe, Mana, turagushimira ineza yawe, Mwami, turagushimira, Papa, aho ugejeje ku bwabo, Mwami. Erega imigambi yawe ni myiza, ibyo ugambiriye ni amahoro, si ibibi kuri bo, mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya! Amen, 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 amen. Umwami yubahwe, Umwami ashyirwe hejuru. Amen, amen, amen. Haleluya! Reka dusengere abana barwaye, reka dusengere abana barwaye, tubajyane imbere y'Imana. Turacyasenga, bakundwa. Indwara ni ikintu kibi. Iyo indwara ziriho, nta gukorera Imana ntibikunda. Mbese ni igicaniro kibi, ni ikintu kibi kiba kiri aho ngaho cyo kugira ngo abantu bacogore mu buryo bumwe n'ubundi. Ariko hari Kirisito, hari Kirisito wazutse. Indwara rero yazifasheho ijambo, indwara ziri munsi y'ibirenge bye. Hareruya, hareruya! Amena, amena! Umwami ahimbazwe. Adusengera abana barwaye. Ndaha mikoro kanze mpe mikoro. Yego Mwana, abana barwaye, Mana, batabare, subiza ubuzima mu bana barwaye, Mwana, bakize, Mwami, abavukanye uburwayi bakize, Yesu, bakize, bagarukeho, Yesu, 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 Yesu! Haleluya, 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 haleluya! Bagarukeho, Mwami, abana barwaye, subiza amagara mazima, subizamo amagara mazima, Mwami. Iyerekane, Mwami, iyerekane, Mwami, iyerekane, Mwami, iyerekane mu barwayi, iyerekane, Yesu, iyerekane. Igicaniro cy'indwara cyaburanyaga abera kizime burundu, kizime. Ingabo zari zahagurukiye kurwaza abera, mu izina rya Yesu, ibyo byose nibiveho, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Hareruya, hareruya, amen. Imana ishimwe. Abantu bari muri koma tugiye kubahamagara mu izina rya Yesu. Abantu bari muri koma, ubwo ati basubirane ubuzima, siho batura, siho ubuturo bwabo buri, mu izina rya Yesu. Reka dusenge, ubahamagare babandi tuzi. Dushime Imana uyu mudamu ko yavuye muri koma, hanyuma kandi tumusengere ingingo ze zose zikore mu izina rya Yesu Kirisito. Reka dusenge. Haleluya. Reka memi, amena, haleluya. Ntaho utagera Mwami, wakijije indwara ngo benshi n'ibyago n'amadayimoni n'impumyi urazihumura. Haleluya, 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 haleluya. Uri Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Uri Yesu, uko wakoraga kera na n'uyu munsi niko ukiri. Mana nziza, turasenze cyane kugira ngo ugarure bano bantu ubuzima mu izina rya Yesu. Turabahamagaye. Yego Mwami. Turahamagaye Mana, ingingo zabo zose. Yego Mwami, mu izina rya Yesu. Abantu bari muri koma Mwami, turabasengeye, turabasengeye. Muri iki gihe Satani yagabye ibitero by'indwara no gushyira abantu muri koma, imyuka y'impfu mu izina rya Yesu, imyuka yica iciye mu ndwara mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Yesu, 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 mu izina rya Yesu. Nibakanguke, ntabwo muri koma siho batura, basubirane ubuzima, basubirane ubuzima rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Abantu bari muri koma nibakanguke, ntabwo ariho batura, siho babarizwa, mu izina rya Yesu. Abo tuzi bari muri koma nibakanguke Mwami Yesu. Abo Satani yari atuje mu gihome cya koma, mu izina rya Yesu nibaveho, nibaveyo, nibaveyo, basubirane ubuzima. Twarakubonye uzura Yesu, bazure, subiza ubuzima, subizamo ubuzima, Mwuka Wera w'Imana, Mwuka Wera w'Imana, mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, turagushimiye Mana, turagushimiye Mana. Hareruya, hareruya, hareruya. Basubirane amagara mazima, buri rugingo rwose, umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, mu mwuka wabo, amazina yabo byongere bakore, imyaka yabo isubireho kubaho nk'uko yayiremye, nk'uko Imana ibishaka, nk'uko Imana yabigambiriye, nk'uko Imana yari yarabahaye ubuzima, busubire uko Imana yaburemye mu izina rya Yesu Kirisito. Ikindi cyiciro cy'abarwayi tugiye gusengera, abantu mwateranye murwaye, muzamure utuganza namwe tubasengere. Abantu mwateranye murwaye, ndagira ngo mbibutse, bantu muri kuri uyu murongo, mujye mwibuka cyagiye mu gitondo uri gukaraba, wuhagire uwo mubiri wawe nyine nibyo, ariko ujye wibuka unakarabe wisengera, kuko uba wagiye ku rugamba ukarwana, uba wagiye ukajya gukora. Rero ugomba kwibuka ukiyuhagiza amaraso ya Yesu, ukanikingira, ugashyiraho protection y'amaraso ya Yesu ku mubiri wawe no ku byawe byose, kubera ko uba wabaye igikoresho, ingabo Imana irwanisha. Ntabwo uba waje hano kugira ngo wisengere. Ntitukiri ba bantu, Imana imaze kudukuza no kutugirira icyizere. Mwari mubizi? Ntimuzi ejo bundi mission yaduhaye y'ibintu tugomba gusengera? Niba iby'abarwayi, ntabwo muzi ko ari Imana yadusabye gusengera abarwayi? Ntabwo kiri wa muntu uza nguje ngo kugusenge, ngo kwisengera, oya. Imana ahubwo isigaye iduha liste y'ibyo tugomba gusengera. Niba rero iduhaye izo mission, ugomba kwibuka ko uri umusirikare wa Kirisito kandi ukanirinda icyaha, ibyaha bijye kure y'ubuzima bwacu, kugira ngo noneho duhagarare, Satani atureho ibirego. Amen. Ubwo rero ujya wibuka kwisengera, wiyuhagiza amaraso ya Yesu mu mwuka wawe, wongere ubwire Umwuka Wera ngo nyuzuza bundi bushya. Uba wakoze, hari aho uba wagabanukiwe, wongere ubwire Umwuka Wera ngo nyuzuza, hembura. Niba usenga mu ndimi, wongere wisengere mu ndimi, wuzuzwe. Ngo usenga mu ndimi ngo abavuga ururimi rutamenyekana, ngo kandi ni we ubwe bigirire umumaro. Wongere wuzuzwe, Umwuka Wera akuzuze. Amen. Muri kubyumva bakundwa? Kubera ko mbivuze kuko mbona umubare munini urwaye. Urwaye ntabwo ugomba kurwara, ugomba guhagarara mu magara mazima nk'umusirikare wa Kirisito. Turi ku isaha indwara ziri, ariko rero ntabwo tugomba nyine guheranwa mu ndwara, ahubwo tugomba kugira amagara mazima kugira ngo dukore izi misiyo neza Imana idushakaho. Sibyo bakundwa? Imana itanze izi misiyo gutya, muri ya masengesho yawe jya wibuka ubisengeremo. Imana watubwiye gusengera ibi, nari mbikuzaniye. Yego wisengeye, wavuze ibyawe n'ibyo ushaka, ariko cya kindi Imana yadusize ku mutima, cya kindi Imana ishaka nacyo ukakibukamo. Imana ibona kuri gukora ubushake bwayo. Umwuka Wera kugira ngo agendane n'umuntu, cyangwa se adukoreremo, cyangwa se arusheho turushaho kugendana nawe, ni uko dukora ubwo bushake bw'Imana, ni uko duhagarara muri uwo murongo w'icyo Imana ishaka. Amen. Ntimwibuka se, ntimwegeze twigeze gusenga, Imana ikavuga ati hari ibintu byinshi by'isi yahinduye kubw'amasengesho twasenze? Bivuga ngo ahubwo tujye tubishimira Imana. Uracyari umwizerwa. Imana rero ikeneye abanyamasengesho nk'abo bahagarara bakavuga, bagahagarara bagasenga mu kuri no mu mwuka. Iki ni igihe cyawe rero ngo Yesu agukoreshe mu buryo bumwe n'ubundi. Reka rero twisengere, kari agaciyemo gatoya kugira ngo umenye ko uri uw'umumaro, nanjye umenye ko ndi uw'umumaro. Ndi kubivuga nanjye mbyibwira. Amen. Reka dusenge bakundwa. Nube muzima. Turasengera umuntu wese wateranye arwaye mwese, amaraso yawe nanyure mu mwuka wawe mu izina rya Yesu. Byose Satani yari yabanditseho byo kubarwaza nibivemo. Yesu, Yesu, abarwaye mu kiziba cy'inda nibakire, bakire gukira, bakire gukira, bakire gukira, bakire gukira mu izina rya Yesu. Umwuka ubohora, babohore, babohore, babohore buri buretwa bwose bw'indwara ibyari bibatsikamiye izina rya Yesu Kirisito. Amaraso yawe yuhagira amazina yabo, shyira ubuzima buri wese aho yari arwaye ntakire, yumve gukira. Babohore burundu, babohore. Twatuye amagara mazima, twatuye umubiri muzima, mu mwuka habe hazima mu izina rya Yesu. Ibyababuranyarwa ngo bibakubite hasi mu ndwara, mu izina rya Yesu ibyo byose nibiveho. Icyandiko cyari cyabanditsweho cyo kubarwaza gishwanyagurikire mu maraso ya Yesu. Umwuka Wera barinde. Tubagotesheje umwuka Wera w'umuriro, agota imibiri yabo, agote imitima yabo, agote Mwami mu mwuka. Amazina yabo ndayashinganishije mu maraso ya Yesu. Yego Mwami, yego Mwami, urakoze kubavura, urakoze kubakiza, urakoze Yesu, urakoze Yesu. Impundu z'amashimwe yuko hari indwara uri gukiza. Yesu, turagushimira. Hareruya, hareruya. Rira neza buri wese ufite urugo wateranye. Turasenze Mwami, abagabo barindwe, abagore barindwe, izi ngo zirindwe, zigira amahoro, zuzuremo urukundo, zigiremo ubuzima buzima mu izina rya Yesu. Zo Satani yari yaririye, mu izina rya Yesu turazimwambuye. Amaraso ya Yesu azenguruka izi ngo, amaraso ya Yesu abagote. Ya maraso yawe avuga ibyiza, ni amaraso y'isezerano rishya. Andi masezerano yose yari ari ku ngo zacu hamirwe bunguri mu maraso ya Yesu. Mwuka Wera uzirinde, Mwuka Wera w'ubumwe, Mwuka Wera w'urukundo aze muri izi ngo azitwikire mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Ubambire amahema ingo zacu Mwami, ubambire amahema Mwami buri wese ufite urugo. Yesu, Yesu, udukomereze amaboko mu izina rya Yesu. Haleluya. Urakoze Yesu, turagushimira, icyubahiro kibi cyawe. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Imana ishimwe. Ibyo nsengeye n'Umwuka Wera wari ubizanye. Imana ihabwa icyo. Nibyo, uyu munsi kwari ugusengera abarwayi, ariko ntitwarangiza natwe tutisengeye Mwami. Hari ibyifuzo biri mu mitima yacu Mwami, hari ibyo twazanye imbere yawe Mwami. Ijambo twasomye muri Luka 7:21 havuze ngo muri uwo mwanya ngo ukiza benshi barwaye n'ibyago n'abadayimoni n'impumyi nyinshi arazihumura. Warakoze Yesu. Ibi ni ibigaragaza imirimo yawe. Twe ntago turwaye, hari ibibazo bitandukanye wadukiza Mwami. Dukize, dukize Yesu. Hari abadusatiriye wadukiza, hari ibyago wadukiza. Yesu, Yesu, hari imiryango yacu wakiza, hari ingo zacu wakiza, hari urubyaro rwacu wakiza. Mu izina rya Yesu tugirire ubuntu. Hari abadayimoni bari badusatiriye, inzandiko twari twandikiwe ukazidukiza Mwami. Amategeko yaturemereraga, ibyaturushyaga bidukize. Hari ubuhumyi wadukiza Mwami. Turanze kugenda turi impumyi. Mu izina rya Yesu duhumure, duhumure Yesu, duhumure. Mu izina rya Yesu duhakanye ubuhumyi, ubuhumyi bwo mu mwuka turabuhakanye. Yesu, Yesu, ugirire neza Mwami. Reka tuvuge zaburi yacu, zaburi 121. Uravuga amazina yawe, hanyuma ukurikizeho zaburi, indirimbo y'amazamuka. Nduburira amaso yanjye ku misozi, mbega gutabarwa kwanjye kwava he? Benezeri, gutabarwa kwanjye kuva ku Witeka waremye ijuru n'isi. Ntabwo ukundira ko ibirenge byanjye biteguza. Wowe undinda ntuhunikira. Dore wowe undinda Yesu, yema Benezeri, ntabwo uzahunikira kandi ntunasinzira. Uwiteka niwe murinzi wanjye, Uwiteka niwe gicucu cyawe iburyo bwanjye. Izuba ntirizanyica ku manywa cyangwa ukwezi nijoro. Uwiteka urandinda ikibi cyose, ni wowe urinda ubugingo bwanjye. Uwiteka urandinda amajya n'amaza, uhereye none ukageza iteka ryose. Amen. Uwiteka urandinda no muri iri joro. Amen. Shalom, shalom. Mwakoze guterana. Imana ibahe umugisha kubwo gusenga. Amen. Kandi Imana ityaze impano yanyu yo gusenga. Imana yongere idutyaze, idusige bundi bushya, idushyire mu bindi birere byo gusenga. Amen. Shalom.